Muraho neza Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande nimugire Imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi urutikanga rwogoga bicumana mu majuma acanye mudatengwa biteka ni kagapfubyi karerwa n'utundi. Ngaye nguko, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Tugiye kugaruka ku mateka ya Rukara rwishe umuzungu. Ese byagenze bite kugira ngo yice umuzungu? Mbahaye ikaze. Bamwe mu barashi babayeho mu mateka y'u Rwanda: umurashi w'igitinyiro, umurashi w'igikogote, Rukara rwa Bishingwe. Ku wa 1 Mata 1910 nibwo Rukara rwa Bishingwe yivuganye umupadiri wakomokaga mu Bufaransa witwa Paul Lupias, amutsinda kuri Nyabungo mu Burera, ubu ni mu Ntara y'Amajyaruguru. Uwo munsi Rukara yaritabye Lupias ngo asobanure uko yaranduye imbaga abazungu bari barateye mu masambu y'abarashi Rukara yakomokagamo. Bamaze guhura, umuzungu yasuhuje Rukara ngo yambu, undi amwihanangiriza kutazongera kumusuhuza atyo kuko Rukara yavugaga ko yambara ukwamburwa abana. Ibi Rupias yabifashe nk'agasuzuguro, abamukubise urushyi, maze Rukara aziburanwa n'uburakari, aba yadukiye padiri amutaka umuniko kugeza aheze umwuka. Rukara rwa Bishingwe utarajyaga imbizi n'abazungu yahise ashyirirwaho igihano na rezida w'Umudage witwa Gudovius, abifashijwemo n'abayobozi bo mu Nduga bari abatoni ba Musinga cyane, biyemeza guca Rukara mu gihugu bagamije kwigarurira akarere kose nk'ikiguzi cy'ibyo Rukara yakoze, nk'uko inyandiko ya Vrai Emmanuel igaruka cyane ku ruhererekane rw'amateka y'u Rwanda kuva 1867 kugeza icya 994 bigaragaza. Mu nanga ya Sebatunzi yanasubiwemo kandi no mu Kirigita Munyakazi Deo, bagaruka ku buryo Rukara akimara kumenya ko atumijwe n'umuzungu wo bitaga Rugigana, yaketse ko ishyamba atari ryeru, maze ahamagara umuhungu we Nyirinkwaya, amutumaho imitwe y'ingabo ze zose zarimo Abakemba, Uruyenzi, Abemeranzigwe n'Urukandagira, abatereka intango, maze arabibatekerereza, anabihanangiriza kutazamuterekera nagera i Burayi. Imitwe y'ingabo yose yarataratse irivuga, isezeranya Rukara kutazamutaba mu nama. Ariko rero ubwo Rukara yatangiraga gushyamirana na Rupias bapfa ko amubwiye ngo yambu kandi yarayifataga nk'igitutsi, maze Rupias nawe agashinja Rukara kumusuzugura, bahise batana mu mitwe, maze umuzungu asumira Rukara, amukubita ikirata, amutera n'ikofe, ya mitwe y'ingabo yose ikwira imishwaro. Umwe muri izo ngabo rero za Rukara ngo witwa Manuka ngo yahise ahindukira akubita icondo ry'ingabo uwo muzungu, amuhirika kuri Rukara, maze Rukara aramwigaranzura, amutaka umunigo kugeza ubwo aheze umwuka. Niko kwivuga agira ati: "Ndakwishe inahana batatu ya Rutamu nyir'urugero uvuga nk'indamutsa, ndakwishe ndi se wa Nyirinkwaya." Rukara rwa Bishingwe wakundaga kwita urw'igikundiro rwa Semukanye nahana batatu yahise ahungana n'ingabo ze zose, bahungira i Bufumbira. Rukara yaje kwicwa ate? Rukara yishwe agambaniwe na Ndungutse. Uti byagenze bite? Hadaciye kabiri bahungiye i Bufumbira, umwe mu bagaragu ba Rukara yaramusuye, amutura inzoga mu kibindi, maze amutekereza ko mu gihugu himye umwami mushya. Rukara aramusubiza ati: "N'ubundi nta maramuko y'iw'abandi, dore hananiye." Abaza uwo mugaragu ati: "Uwo mwami wimye ninde?" Niko kumusubiza ati: "Himye Ndungutse kuri Rutangira." Rukara yahisemo kuva ishyanga maze akagana Ndungutse, yishingikirije ko se na sekuru bahatswe n'umwami. Rukara yasabye Ndungutse kumurinda abazungu kuko ngo yanganye nabo cyane. Ndungutse yasubije Rukara ati: "Narabimenye Rukara, humura ndabakurinda rwose." Bukeye Ndungutse yohererejwe urwandiko n'abazungu bamusaba kuzabafatira Rukara. Nuko nubwo Nyirinkwaya yaburiye Rukara ko yaguzwe agiye kwicwa, Rukara yamusubije ko atagiye kugwa mu gihuru, ko yemeye kwicwa agahorwa umuzungu yahotoye. Ubwo Ndungutse yatumyeho Rukara ngo babuguze, bakibuguza Rukara yubuye amaso abona mu nanzi z'urugo, abona uwitwa Pawulo arahingutse. Rukara ati: "Yampaye nk'abishingwe, ese Ndungutse nawe koko? Ngibi ari ibyo nanganye nabyo biraje." Ndungutse niko kumusubiza ati: "Humura ndabikurinda." Rukara ati: "Ntabwo ukibindinze, ahubwo wantanze mba ndoga umwami." Uwo Pawulo yaje bwangu agize ngo arasuhuza Rukara muri ya ndamukanya ngo yambu, maze Rukara ati: "Yambu nayanganiye na sobuja." Igitero rero simusiga cyari kizanye n'uwo Pawulo cyataye Rukara muri yombi, ariko asiga avumye Ndungutse ati: Ntukime Rwanda, ndi umucyaba, ndagiye urw'igikundiro rwa Semukanya. Ngiye kwishyura icyo nakoze, ariko wowe uzishyura icyo utakoze. Mazanzamure kwa Rugigana. Rukara ageze mu Ruhengeri aho yagombaga kunyongerwa, yongeye kubwirwa yambu, maze asubiza ko adashaka kwamburwa abana be. Abajijwe uwishe umuzungu, ati: "Nawe banza umwibwire, numvise ngo muzi kwandika, kandi ibyo ubimbariza iki muzi kwandika?" Abari aho bose rero bahamije Rukara ko ari we wishe umuzungu, maze ababwira ko n'ubundi bamubarizaga ubusa, ko ari we wamwishe kandi atabiguraho. Yasezeye ku bana be n'ingabo ze zose, ariko asaba umuzungu kutazamukorera ku bana, kuko agiye gupfa ari umwe nk'uko nawe yishe umuntu umwe. Yakikijwe n'abasirikare imbere n'inyuma, maze ajya kunyongwa, ariko mbere yo kumugezayo bivuga ko yabanje kwisasira babiri. Yambura ukwamburwa abana. Amateka avuga ko rero Rukara yemeye akanyongwa, anyongerwa mu mugozi agapfa. Ariko rero abazungu babanje kugira ubwoba, bafite ubwoba bazi ko atapfuye, niko kuzana umuganga rero aramupima, aba ari we wemeza ko yapfuye. Ngayo nguko amateka ya Rukara rwishe umuzungu. Ndabashimiye, wibuke gukanda subscribe, like, share ndetse na comment muri iki kiganiro. Cyose Rukara wabishingwe, tanga inka zabitaho urugamba. Rukara ati: "Cyose wa muzungu we, ko wagira umupadiri ujya kwigisha ubucamanza, wabugiye mute?" Inka zabitaho urugamba uzizute, iby'imanza uzizute, wakwigishije abana ye mukigisha n'abagabo. Ngira ngo nicyo cyakuzanye, ariko niba warazanywe na karande, ahubwo urashaka kukabona. Ati kubanza aragasuzugura Rukara, ndatinya.